nivuga gukunda abantu baze kunyumva neza gukunda biri mu bintu bifasha abantu gukira kubera yuko igikomere cyatewe n'umuntu gikizwa n'umuntu igikomere wagiriye mu rukundo uzagikirira mu rukundo igikomere wagiriye mu rushako uzagikira n'ubundi mu rushako ntabwo abagabo bose ari uwo mugabo mwahuye cyangwa abasore ntabwo umusore mwahuye ari abasore bose nawe musore ntabwo umukobwa mwahuye ari abakobwa bose bivuze ngo haba hakira amahirwe yo guhindura page ubuzima bukagenda ndetse neza cyane no kwikunda navuga ngo iminsi itaragutwaza igitugu ikunde bigishoboka ikunde ugifite uburyo navuga ngo ikunde mu buryo bwose kugira ngo nuzaza kugukunda azabona hahera bakunzi ba Give Up TV ndabasohoje mbifurije kugira amahoro y'Imana mbifurije guhirwa mbifurije umugisha mbifurije gukundwa muri make mbifurije ibyiza byose yaba ibiva ku Mana ndetse n'ibitangwa n'abantu mbifurije kubaho mwumva munezerewe nange rero ndanezerewe munsi ndishimye mbahaye ikaze kuri Give Up TV nakiriye abari mu Rwanda kuko natwe niho turi mu mujyi wa Kigali nakiriye aba diaspora abanyarwanda bose aho bari bumva ururimi tuvuga ndetse suhuje n'abamama batumva ururimi mvuga ariko buruko nakoze ikiganiro ngomba kujya kubasobanurira kuko bambwiye ko bakunda ibintu nkora bwo muri make wenda bari bayabonye bagira amatsiko yo kugira ngo bamenye ibyo ari byo kuko batavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa se ngo batarwumva bivuze ngo turi gukundwa n'ingeri z'abantu batandukanye bivuze ngo nabo mbahaye ikaze reka mbivuge mu rw'iwacu n'abajya bagira amatsiko baze kubaza uko biba bimeze uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo noneho Mimi yaje ngo tuganire kuki yaje kutubwira iki twatangiye twibanda kuri single mother's life cyangwa se young single mothers ubundi yari yo ntego yacu yatumye dusa naho dutangira yaba kuvuga yaba kugira gute cyangwa kugira n'ibikorwa dukora bituma tuza kunguka ibindi bitekerezo abakunzi bacu batubwire se nta kuntu mwajya mutumira n'abantu batari abo bakobwa wenda babigisha gukora babigisha gukomera batanga amagambo y'ihumure abaro mwagiye mubabona nabo ko twajya tubatumira kandi n'ubundi gahunda irakomeje uyu munsi rero mfite indi topic naje ngo tuganireho hari ibintu birindwi nshaka kuvugaho ntabwo ndi bubijyemo muri detaye byose ariko hari ibyo tugomba kwibandaho ariko ikintu nshaka ko tuza kuvugaho nakubwira ngo gira ibyo ukora iminsi itarakwiba kuko iminsi ni umujura iminsi izakwiba abantu iminsi izakwiba ibintu yewe iminsi izakwiba nawe ubwawe hari igihe runaka ibituvuga biba bizaba bitakitwibuka cyangwa se twebwe tutakibyibuka bitewe n'iminsi cyangwa ibihe hari ibintu birindwi rero naje kukubwira ugomba gukora cyangwa ugomba gutekerezaho ukabibamo ibyo nabivuze nkanjye ubwanjye ariko bidakuyeho ko hari n'abantu nabo bafite uko babyumva nkabo biba byiza uje muri commentaire ukatubwira nawe uko ubyumva cyangwa se niba hari icyo byagufashije kandi abo ibiganiro nagiye nkora byafashije navuga ngo mutuma numva mfite umurava mutuma numva nkomeye kandi ndi umunyamugisha kuba mbafite n'iby'agaciro gakomeye ibyo bintu birindwi rero ushobora kuza kwibaza ngo ni ibihe navuga ngo icya mbere ni ukwikunda navuga ngo iminsi itaragutwaza igitugu ikunde bigishoboka ikunde ugifite uburyo navuga ngo ikunde mu buryo bwose kugira ngo nuzaza kugukunda azabona hahera hari ukuntu iyo nawe ubwawe wiyanze witereye icyizere
wumva nta muntu numwe ukwiye kuba yagukunda, wumva nta muntu numwe ukwiye kuba yaza mu buzima bwe ngo abwinjiremo kugira ngo abe yakubera inshuti, kubera uvuga ati inshuti zirahenuka, inshuti ntago nigeze ngira umugisha wo guhirwa no gutunga inshuti. Navuga ngo mu gihe ugifite umugisha wo kuba ufite ubuzima, nakubwira ngo ikunde, ikunde kugira ngo n'abandi nibaza bazabona aho bahera. Ikintu cya kabiri nakubwira ngo ibwize ukuri. Iri jambo ndarikunda cyane, kwibwiza ukuri, kuko ryaramfashije, ryatumye numva nteye indi ntambwe, numva ndakomeye, numva mbaye uwo numva ntekereza kuzabawe. Muri make mba numva nsa naho nabigezemo kandi wenda ntarabigeramo, bitewe nuko kwibwiza ukuri hari aho byangejeje. Impamvu mvuga kwibwiza ukuri, hari ukuntu tubaho mu gicucu cy'ubuzima bw'abandi bantu, hari ukuntu tubaho ukumva yuko uri victime. Tuvuge n'urugero, ufite nka kana kandi yahoze n'inshuti yawe, ariko uyu munsi ntabwo mukiri mu murongo umwe w'ubushuti, ukavuga ati yarampemuki, ako se nawe ubwawe wibajije cyangwa nanjye nibajije, njyewe ndi shyashya. Iyo tuvuze shyashya bavuga ati njyewe ndi muzima, cyangwa se njye nta ruhare nabigizemo. Kwibwiza ukuri ikintu bigufasha cya mbere ni ukumva yuko nawe ubwawe hari uruhande ufite rw'urunyantege nke, cyangwa se hari ahantu ugera ukaba umunyantege nke. Bivuze ngo iyo utaribwiza ukuri yuko nawe hari ahantu uri umunyantege nke, nta kintu kimwe wageraho. Impamvu mvuga ko nta kintu wageraho ni uko iyo uhoze wibeshyera. Niba ndivuga ngo kwibeshyera, hari agaprinsipe twajyaga tugira kera tukiri mu mashuri, tuvuga ngo aho kwiheba wakibeshyera. Bivuze ngo uri kwanga kwiheba ahubwo uhisemo kwibeshyera. Ariko nanone urihemukiye, kuko wanze kwibwiza ukuri kugeze mu bihe byibura by'amajune, bya bihe wumva bidafite ubusobanuro, bidafite wumva nyine muri make navuga ngo udafite ikindi kintu runaka cyo gukora. Navuga ngo rero kwibwiza ukuri biri mu bintu byagufasha kuba waba wowe wanyawe, cyangwa se waba wumva hari urundi rutambwe watera bitewe n'uko amaze kwibwiza ukuri ku byo ushoboye no ku byo udashoboye. Iyo amaze kwibwiza ukuri hari ibyo uvuga ati ntabwo ibi ngibi ari ibintu byanjye, ntabwo nabishobora. Bivuze ngo biragusaba no kugira ibintu runaka ureka, ibintu by'ibigare, ibintu mbe muri make ukaba umeze nk'aho ni ikigare urimo ariko ntuzutwaye, ntuza abakuri inyuma tu, we wicaye wafashe urakomeje, nyamara uri mu bintu runaka ubizi neza. Kadufate nko ku rugero rw'abantu bakunda kunywa agacupa, aragenda akanywa tuyataha, imaze kuba iyo ari muri bagenzi be arenjoyinga akabyina agaserebura, ariko iyo amaze gutaha muri make abageze hahandi muri cya cyumba cy'umutima we hagiye kwibwiza ukuri, akavuga ati mana we ntabwo nzongera sinzongera kunywa inzoga iyaba nakiraga iry'uyu munsi. Hanyuma kubera yuko wowe ubwe ntabwo urimenya cyangwa wisobanukirwe, ejo abantu bakagukurura ukisanga nanone wasubiyemo, kandi wageze mu rugo uti mana ntabwo nzongera irya none ntabwo nzongera. Bivuze ngo biragusaba kubanza kwibwiza ukuri nawe ubwawe. Ijambo rya gatatu navuga ngo kubaho ubuzima bwawe. Ibingibi nimbivuga akenshi ibingibi dutandukanya n'inshuti, ibingibi dutandukanya n'abavandimwe. Hari n'igihe usanga n'ababyeyi mutakire kubyumva kimwe bitewe n'uko ukeneye kubaho ubuzima bwawe. Kubaho ubuzima bwawe hano ndi kuvuga ntago ari uko uzabwira umubyeyi ko utakimukeneye kugira ngo ubeho ubuzima bwawe, ntuzabwira inshuti ko utakizikeneye kugira ngo ubeho ubuzima bwawe, ahubwo uzasanga ukeneye kubaho ubuzima bwe kubera yuko nawe hari abantu ushobora kuzaberaho igihe runaka. Hari imyitwarire y'umuntu rero akavuga ati sha wowe hahagwa abantu bazagukomokaho. Bivuze ngo ukeneye kubaho ubuzima butandukanye
nubwo abandi ntabwo mvuze ngo uzajya kuba ahandi hantu runaka cyangwa se ugiye kuba ahandi hantu runaka kugira ngo ubeho ubuzima bwawe ahubwo mu buzima ubayemo n'abandi ukeneye kubaho ubuzima bwawe ukeneye kubaho ubuzima bwawe kugira ngo nawe ugire ibintu runaka setting your goals uvuga uti nzagera kuri ibi nzakora ibi mu bihe runaka nzaba umuntu umeze gutya na gutya biba byiza iyo wamaze gusetinga ibintu runaka ushobora kugenderaho hanyuma ikindi kintu mvuga nashaka kuvugaho irindi jambo nashaka kubabwira nshaka kugufasha ni ugukora biba byiza iyo umuntu afite ibintu runaka bimwokepa afite ibintu runaka bimutwara umwanya we kandi byakabaye byiza ari n'ibintu bikwinjiriza birafasha gukora rero impamvu navuze gukora nuko hari igihe usanga umuntu yarihebye kuri rwa rwego yumva nta n'ikintu na kimwe akorera nta kintu na kimwe bimariye nta kintu na kimwe numva bizigera bimfasha kuba nakora gukora rero ni inkingi imwe ituma umuntu atibura nimvuga kwibura hari abarebuze kubyumva abandi baba barwa ama depression babandi bumva ko ubuzima bwaranze nta kindi kintu runaka mu buzima bakeneye usibye kwigunga kwiheba kuba mu nzu bonyine batagikeneye inshuti gukora rero biragufasha ikindi kintu numva nshaka kuvuga ni gukunda nimvuga gukunda abantu baze kunyumva neza gukunda biri mu bintu bifasha abantu gukira kubera yuko igikomere cyatewe n'umuntu gikizwa n'umuntu igikomere wagiriye mu rukundo uzagikirira mu rukundo igikomere wagiriye mu rushako uzagikira n'ubundi mu rushako bivuze ngo aho umupira urengeye niho ugomba kurengurirwa ibi mvuze abantu benshi bari buze kubyumva cyane cyane abantu bakuze iyo mvuze ngo igikomere cyatewe n'umuntu gikizwa n'undi muntu nuko bisobanuye ko niba umuntu yaragukomerekeje haba mu rukundo haba mu buzima busanzwe uzakenera undi muntu uzakomora n'ubundi mu rukundo cyangwa mu buzima busanzwe hanyuma niba waragiriye umugisha navuga ngo utari mwinshi niba umugisha utari umugisha muke cyangwa amahirwe makeya mu rushako iriya ni intambwe umuntu abakwiye gutera yabanje kwitonda kare ukibaze se uyu mupatina tugiye gukomezanya buno buzima tuzarambana eske ibintu runaka akunda ndabikunda ese niba ntabikunda nditayari byibura kuba nabyihingamo nabyishakamo kugira ngo mbane n'umuntu numva nkunze ntuzigere ugira ikintu na kimwe mu buzima kikwihutisha cyane cyane mu gufata imyanzuro yo kubana n'undi muntu mu nzi imwe utumvishe niba uri tayari abantu benshi hari umuntu twigeze gukorana ikiganiro arambwira ati kuri kamera nanze kubikubaza ngo nkuteze abantu ariko noneho turi inyuma ya kamera kuki udashaka kandi numvishije imyaka yawe atari mikeya naramubwiye ngo ntago ndabona uhuye nuko mbyifuza nimvuga ngo uhuye nuko mbyifuza hari kriteria yewe ntagira ngenderaho ngo umuntu ngo ukize kuri uru rwego ngo umuntu ngo usa gutya ngo ureshya gutya hari igihe umutima wacu ari wo ugomba kubanza kugira icyo uvuga kugira ngo natwe twemere byibura rero niba umutima utarambwira ngo byaba byiza ugannye ahangaha kimwe nuko ushobora kubimbwira ariko nahagera nkasanga njye nawe ntabwo twahuza by'ubuzima bwacu bwose kuko iriya ni intambwe ikomeye gukunda nawe bivugaho byinshi kuko wenda hari na experience mbifiteho ariko byaba byiza mu gihe runaka ufashe umwanzuro wo gukunda niba ari umuntu ukunda uvuga uti dushaka kuzabana ubuzima bwacu bwose byaba byiza ukunze umuntu uhuye nuko muri kubyumva kimwe mwese atari wa muntu muzaba muri kudetingana ugasanga niba mwamaze kwemeranywa kubana tu kuko yumva wenda uramukunda ni intambwe wumva utasubira inyuma uko byagenda kose ugasanga kwiyeretse mu bundi mu yindi shusho mu yindi sura ukibaza
ndakuzi muri macya akakubana mushya ukavuga uti umuntu nigeze mumenya bivuze ngo byaba byiza rero muri macyo uzukwarakara uzuko yishima uri wa muntu uri bubasha kumenya uti uyu muntu ndamwihanganira muri ubu buryo cyangwa buriya bizagufasha gukomerera mu buzima bw'urwo rukundo gukunda rero abantu benshi bajya bane ibiganiro byacu twajya tuganira cyane cyane n'abakobwa bakavuga bati nta mutima mfite wo gukunda nta mutima mfite wo kuzongera gukunda byatumye nkuze ijambo rivuga ngo ibyo tugaburirwa nko bwacu nibyo tubabyo iyo uri mu gahinda ubuvuga uti ntabwo nzongera gukunda cyane cyane iyo wakomerekeye mu rukundo sinzongera gukunda abakobwa n'abana babi bagabo n'abana babi ntabwo abagabo bose ari uwo mugabo mwahuye cyangwa abasore ntabwo umusore mwahuye ari abasore bose nawe musore ntabwo umukobwa mwahuye ari abakobwa bose bivuze ngo haba hakira amahirwe yo guhindura paje ubuzima bukagenda ndetse neza cyane bivuze ngo inyuma y'umuntu hari undi muntu inyuma y'umuntu mubi hari undi muntu mwiza n'inyuma y'umuntu mwiza hari undi muntu mubi bivuze ngo ntuzagira ikintu na kimwe kikwihutisha gufata imyanzuro cyane cyane iri mu kubabana n'umuntu ubuzima bwawe bwose busigaye kuko ntabwo uzi uko bungana ubazi uko bungana ukavuga ati wenda umusigaje icyumweru ushobora kuvuga atapu kangende none usigaje icyumweru ngo mfe ariko inevano ushobora no gusangwa usigaje imyaka 80 cyangwa 70 kugira ngo upfe kandi wenda uyu munsi ari bwije gufata urugendo rwo kubana na wa muntu mu nzu umuntu muzabana mu nzu urye babintekereza giye babikomeye ntabwo mbizi mba numva nyine ari wa muntu wakaba ari igice cy'ubuzima bwawe nyine wa muntu wumva ko nyine byarangiye wowe nawe mwarahuje muhuza umutima muhuza ubuzima muhuza buri kimwe cyose wumva ko uzabasha kumwihanganira igihe azaba yakosheje wa muntu uzumva ko bitari ngombwa yuko aza gupfukama gusaba imbabazi uzaba ufite imbabazi zo kumubabarira ubure ni wa muntu n'ubundi utandukanye na abantu bose kuko mwisi tuye n'abantu benshi cyane bivuze ngo haba harimo umuntu umwe muzahuza tegereza uwo muntu rero cyangwa unachecking ko ufite niba yabawe ndabashimiye rero mwakoze kubana natwe mwakoze gukurikirana ibiganiro nkora iki kiganiro ntekereza kiri buze gufasha abantu kumenya ibi bintu mvuze biri buze gufasha abantu kumenya icyo bagomba gukora kugira ngo iminsi itarabiba niko twatangiye tuvuga iminsi itarakwiba menya ibi bintu byose navuze kugira ngo bigufashe ubyongere ku byo ufite cyangwa no ku byo abandi bakubwiye ushungure ukuremo iby'ingenzi bizagufasha murakoze cyane nakagaruka navuga ngo mwarakoze kudukunda nanjye ndabakunda kandi umugisha kuba mbafite murakoze cyane nakagaruka.